ikaze abanyarwandakazi kuri uyu munsi rero tukaba tugiye kwibanda ku kibazo kimaze iminsi kivugwa. Ni ikibazo kirebana n'ubwicanyi bw'impunzi z'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Paul Kagame n'agatsiko bamaze iminsi bahumbahumba hariya mu nkambi ya Kiziba no mu mujyi wa Karongi. Mwarabikurikiranye birambuye no kuri Radio Itahuka. Ubwicanyi bukomeje kwibasira impunzi z'abanyekongo bukaba buteye rero impungenge abanyarwanda batari bake cyane, baba bari mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abari mu mahanga. Dukunda kwibaza tuti Paul Kagame azuna muri cumu ryari, Paul Kagame azareka kwica abantu ryari? Icyo kibazo tukabura igisubizo cyacyo. Ni muri urwo rwego rero uyu munsi tugiye kwibanda kuri kiriya kibazo, ariko cyane cyane turebera hamwe abana b'abasirikare bavanwa muri ziriya nkambi barinda Paul Kagame cyangwa bajyanwa mu gisirikare cy'u Rwanda no mu gipolisi cy'u Rwanda, yarangiza akerekeza imbunda mu nkambi akica bene wabo, ababyeyi babo, barumuna babo, bakuru babo n'abandi bose babakomokaho. Amashusho atandukanye mwarayabonye, mwabonye amajwi atandukanye ateye agahinda iyo ureba ubwicanyi bakorewe bagikorerwa amagingo aya. Umuntu akaba yibaza inyungu Kagame n'agatsiko bazavana muri buriya bwicanyi barimo gukorera abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bari mu nkambi ya Kiziba hariya muri Karongi mu cyahoze ari Kibuye. Mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi turi kumwe n'abatumirwa, ndi kumwe na Majoro Jean Marie Micombero. Jean Marie Micombero munyumva, ikaze mu biganiro bya Radio Itahuka. Murakoze Serge, ndabashimiye ko mwadutumiye kugira ngo tuganire kuri iki kibazo. Nkambone yo kugira ngo ndamutse mugenzi wanjye tuza gufatanya muri iki kiganiro, ariko naramutse n'abakurikirana iki kiganiro. Urakoze cyane Jean Marie Micombero. Turi kumwe kandi na Benja Rutabana. Gana Rutabana, ikaze mu biganiro bya Radio Itahuka. Urakoze cyane Serge, nanjye ndagira ngo mbonireho gusuhuza abatwumva, kandi nanjye suze Jean Marie turi kumwe nawe, ngushimire kuba wadutumiye muri iki kiganiro. Murakoze cyane mwe mwese rero mudukurikiye mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ni ikiganiro tugira ngo twibande ku mvo n'imvano, turebere hamwe ubu bwicanyi n'inyungu Kagame abifitemo, ariko tunareba abasirikare bakomoka muri izi nkambi bakorera leta y'u Rwanda cyangwa bakorera Paul Kagame, isomo bakuramo nyuma y'ubu bwicanyi cyangwa bugikomeza, kuko ntawe uzi neza ko bwahagaze bitewe n'amakuru tukibona aturuka hirya no hino. Bwana Jean Marie Micombero, iki kibazo uragikurikirana, urakireba, iyo usubije amaso inyuma ukeka yuko gituruka hehe, kiraterwa n'iki? Ijambo ni ryanyu. Urakoze Serge kumbaza icyo kibazo. Mu by'ukuri ni ikibazo gishaka gucukumbura cyane, iki kibazo kijyanye n'impunzi z'abanyekongo, ama historique yabyo byatangiye bite, kugira ngo tuze kwinjira muri icyo kibazo neza. Ariko mbere yo kugira ngo dutangire kuganira, ntabwo twakwinjira muri iki kiganiro tutabanje kwifatanya n'ababuze ababo. Nk'uko wabivuze, amafoto tubona ku mbuga, amarira tugenda tubona hirya no hino arerekana ko ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo rero twakwinjira muri iki kiganiro tutabanje kugira ngo twifatanye n'abo babuze ababo, baba bapfuye, ababuriwe irengero, abakomeretse, yemwe n'abafite n'ako gahinda bari mu nkambi ubu ngubu. Kugira ngo nsubize ikibazo cyawe, nagira ngo mvanze mvuge ku bintu nka bibiri. Icya mbere ni ukugira ngo turebe bariya abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, ni ngombwa kugira ngo twumve ukuntu bageze mu Rwanda. Bariya abanyekongo rero baravuga ikinyarwanda nk'uko natwe nk'abanyarwanda tuvuga ikinyarwanda, ariko bakaba ari abanyekongo. Ni ibibazo bikomoka mu mateka. Inama yabereye Berlin yagabanyije Afurika mwo ibice binyuranye, ntabwo yigeze yita kuri za realite culturelle cyangwa kuri za realite geographique zo mu turere twacu. Niyo mpamvu rero mwagiye mubona nyuma y'iryo gabana rya Afurika dufite abanyarwanda bavuga ikinyarwanda, twaba dufite abanyekongo bavuga ikinyarwanda. Akenshi usanga abantu bagenda bahuza amateka. Hari n'abavuga bati se ko ari abanyarwanda ubundi bo kuki bari mu nkambi z'impunzi, ariko bose baribeshya. Aba ni abanyekongo nk'uko nabo babyivugira, ni abanyekongo kuko amateka yabo ari muri Kongo, ntabwo ari mu Rwanda.
icyo ni kimwe. Abanyekongo bavuga ikinyarwanda ubu bari mu kangaratete bamerewe nabi cyane, ntabwo mu mateka babayeho nabi batya. Abenshi muri bo ni abanyejomba, n'abitwa abanyejomba, n'abitwa abanyamurenge, n'abitwa abagogwe, bose bahure ku rurimi rw'ikinyarwanda bakabita abanyekongo rwandophone. Ni abantu mu by'ukuri mbere y'uko izi ntambara zo mu karere zubura bari bafite ubuzima nakwita muri rusange kuba bumeze neza ugereranyije n'ubwo bafite ubu ngubu. Abari batuye muri za Sud Kivu ubwo n'abanyamurenge, abatuye muri Nord Kivu, abanyejomba n'abagogwe, abenshi bari abahinzi, abenshi bari aborozi, ariko cyane cyane bari aborozi. Bari babayeho neza, bitunze, bishyurira abana babo amashuri, biha icyo bifuza by'ibanze bakabibona, bashobora kurwara bakivuza, ariko kondisiyo barimo ubu ngubu ntabwo zibemerera kubera yuko intambara zabaye mu karere tuza gusubiraho zabatandukanyije n'ibyabo, zirabasenyera, zibasenyera imitungo ndetse nabo zirabasenya. Ku bwa Mwobutu rero izi mpunzi ubu ziri mu Rwanda zari zifite ubuzima nakwita ko muri rusange bwari bumeze neza, muri rusange kubera yuko kuvuga ngo wenda bwari bwiza cyane ukaba ari gukabya, ariko harimo n'abari bari mu butegetsi babayeho neza, hari abari mu gisirikare, hari abari muri leta bisanzwe, hari abacuruzaga, harimo n'abaturage basanzwe. Bari babanye neza amoko muri kariya karere muri rusange yarabanye neza. Yego ntihaburaga utubazo tunyuranye nk'abantu baturanye n'andi moko, ariko iteka leta zagiye zibaho muri Kongo zagiye zita ku bibazo byavukaga by'umutekano, ku buryo ibibazo by'umutekano biri hungu ntabwo bigeze bo muri kiragi. Ibintu rero byaje kuba bibi cyane. Ejo bundi Kagame ateye Kongo bwa mbere, ajya gutera Kongo bwa mbere yaragiye afata ingabo yari afite za APR, aragenda ajya mu bana b'abanyarwanda hirya no hino mu gihugu, yemwe zimaze no kwambuka zirara mu bana mu basore bavugaga ikinyarwanda b'abanyekongo. Kagame abeshya ko agiye gukemura ibibazo byo hakurya, mbere avuga ko bukeye interahamwe n'abari bamaze gukora jenoside mu Rwanda, ariko mu by'ukuri byagiye bigaragara yuko nyuma y'icyo kibazo cy'umutekano w'u Rwanda cyari kiri hakurya, byari bijyanye Kagame hakurya cyane byari gushakisha amikoro, byari gushakisha umutungo wa Kongo. Muri iyi nzira rero niho hagiye havuka intambara zinyuranye. Icyabayeho ni uko aba bavuga ikinyarwanda bo hakurya, kubera ko u Rwanda rwari ruteye Kongo, bagiye bibasirwa n'amoko noneho yari ari hakurya, yemwe n'abanyekongo, kugeza igihe ibibazo by'umutekano bitangiye kugaragarira bahungira mu Rwanda. Bahungiye mu Rwanda bagenda bajya mu nkambi zinyuranye, ariko twihuse tukafata ubu ngubu inkambi nini cyane cyangwa nkuru tuzi ni inkambi ya Gihembe iri Byumba, inkambi ya Kiziba Kibuye ari ifite ibibazo ubu ngubu, inkambi ya Nyamagabe Igikongoro. Izi nkambi rero zikoresha tu nizo nkambi nkuru ubu ngubu ziriho, ariko zagiye zibanzirwa n'izindi nkambi zagiye zibaho mbere. Ubu abantu benshi bakaba barahangaha. Abo navuze ni abaki, n'abanyamurenge, abagogwe, abanyejomba. Abagogwe n'abanyejomba nibo benshi, wenda abanyamurenge proportion ziragoye kuzimenya ariko nibo bibanjemo. Izi nkambi muri rusange ni inkambi ya Kiziba ifite ibibazo yugarijwe ubu ngubu, ziganjemo yemwe umuntu yanavuga ko zirimo impunzi z'abatutsi. Ayo moko abo bose navuze haruguru bari mu bwoko bw'abatutsi. Bari muri izo nkambi bafashwaga na HCR. Ubu rero situation barimo ni situation ikomeye cyane, ariko mbere ko tunonosora situation uko imeze ubu ngubu, nifuza kugira ngo tubanze tugaragaze ibibazo byagiye bibugariza kuva bava hakurya muri Kongo bahungira mu Rwanda. Icya mbere nkuko nagikomojeho, izi ntambara zabayeho muri kariya karere, ingabo za Kagame cyangwa leta FPR yagiye ibashyira ijyana abana b'abasore bose cyangwa uwabaga afite imbaraga wese mu gisirikare. Ingaruka zabyo za mbere nuko batakaje ababo benshi. Ziriya ntambara zabaye muri Kongo n'ubu zikinakomeza zimwe zitarashira, hapfuyemo abana benshi
b'abanyamurenge b'abagogwe n'abanyejomba. Ingero ziragaragara, intambara za Minembwe, mujya mwumva intambara yabaye hagati y'ingabo za RDF kugeza igihe RDF itakaza helikopteri, abanyamurenge bakoze resistance ikomeye cyane. Intambara witwa Masunzu murayizi, nari Masunzu ubu ngubu uhigwa na Kagame, akaba ari umusirikare muri leta ya Kongo. Iyo ntambara ibaho yatumye abanyamurenge batagira ukuntu bangana bapfa, bava mu byabo, batakaza ibyabo, babibimuga, barakomereka, bahera mu misozi hirya no hino, ubamwe bari impunzi mu karere hari iwacu. Mwakurikiranye ubwo ndagenda nihuta. Nyuma y'izo ntambara, intambara mbere ya Kongo irangira, ingabo z'u Rwanda zitaha, mwakurikiranye ubwicanyi ndengakamere bwabaye ku manywa y'ihangu, bwabereye muri Camp Israel, ni camp iri ahantu Gatindo kuri Goma, aho bari bakusanyirije abasirikare benshi b'u Rwanda, harimo n'abasirikare bari barabaye enrôlé, bari bashyizwe mu gisirikare cyarwanaga muri Kongo, b'abanyekongo bavuga ikinyarwanda. Banze gutaha bavuga yuko bo bari iwabo, ko bagomba gusigara mu gihugu cyabo, ku gihugu cyabo entre guillemets kibonye umutekano, aho kugira ngo Kagame bareke bagumya kujya ko akeneye kuzakomeza kubakoresha, yatanze amabwiriza yuko babarasa. Abashoboye kwemera gutaha baratashye, ababyanze baraswe ku manywa barapfa. Ni bande bapfuye? Ni abana b'abagogwe, n'abana b'abanyejomba, n'abana b'abanyamurenge, n'abatutsi. Bapfuye banga yuko bagaruka mu Rwanda, ko u Rwanda ntabwo ari igihugu cyabo, kuko bari abanyekongo bavugaga ko bamaze kubohoza akarere kabo. Iyo n'indi ngaruka yindi yugarije aba bantu. Ikindi kibazo mwakurikiranye, intambara za CNDP ya Nkunda yakoreshejwe na Kagame kugira ngo agere ku nyungu ze zinyuranye muri kariya karere Kagame yaharaniraga, aho Nkunda asubirije amaso inyuma akabona ikibazo uko giteye, afata umurongo. Amaze gufata uwo murongo, ko yumvaga agomba kurinda bene wabo, icyo Kagame yakoze kubera yuko atashaka ko aba banyekongo bavuga ikinyarwanda bigenga bakitekerereza, bakigenera ejo hazaza. Icyo yakoze mwarakibonye, yafashe Nkunda kubita mu buroko, mu kumufata abana b'abagogwe n'abanyejomba, yemwe tubyita abarwandofone muri rusange, bahaguye ntibagira ukuntu bangana, abarigitishijwe bataramenyekana ntibagira ukuntu bangana. Nibwo rero havutse nyuma yaho, ubwo nagenda nihuta, za M23. Mwakurikiranye ibibazo byabaye muri M23, aho Kagame yikoreshaga ibyo ashaka, ariko mu kubikoresha ibyo ashaka, ukuntu M23 arwanaga n'abanyekongo, abana bapfuye batagira ukuntu bangana, bo muri izi groupe socio, abanyejomba n'abagogwe ntibagira ukuntu bangana. Bapfa bazira iki? Ntabwo bapfuye bazira guharanira ibyo bifuzaga, ariko bapfuye bazira kuko inyungu za Kagame batari bahuje kuzibona. Muri M23 mwakurikiranye manipulation zagiye zibamo hagati y'abanyejomba n'abagogwe. Ntabwo yamoko kuva yabaho yigeze yangana, ntabwo bigeze babana nabi, babanye baturanye, babanye neza, bubahana, ari amoko bibahana abanye neza. Ariko ibi byose bibereye, Kagame yatangiye gushyushya amatiku n'inzangano, kugeza igihe mwumvishije ukuntu witwa Ntaganda ubu ngubu uri Lahe na Makenga bashatse kurwana cyangwa banarwanye, ariko mwanakurikiranye yuko abana baba baturage baguyemo ntibagira ukuntu bangana. Ibi byose rero urabona ni inyungu za Kagame zigenda zidemarika muri kariya karere. Uko inyungu ze agenda azibungabunga, niko abana baba bantu bapfa, bagapfa bazira iki? Bazira akarengane. Ikibazo cy'abagogwe n'abajomba cyakomejwe na Kagame, ntabwo kibazo kibaho, ariko ubu ngubu mu nkambi uko babanye nta bibazo bari bifitaniye. Ibibazo bafite ni ibibazo by'umwiryane baterwa na ziriya nzego z'umutekano za Kagame. Ikindi kibazo cyugarije ziriya mpunzi mu ikubitiro 95 96 hari zaratujwe za Gishwati, yemwe zitunze, zitunganiwe, zifite inka za kijyambere, zibayeho neza. Niba mwakurikiranye icyemezo kigeze guhagarika General Kayonga, cyo yari colonel ngira ngo yari komanda bato yitwa Bravo, aho Kayonga yafashe iya mbere yiba izi nka
gushimuta inka ku manywa yaka na nijoro, atwara inka zabo arazigurisha, akora za ferme, afatanyije n'abantu bitwa Bagasana, uyu komiseri mukuru wa polisi bita Rurayi. Abana b'abagogwe bahapfuye kubera kubidenonsa ntibagira ukuntu bangana. Abana b'abanyejomba babidenonsheje kubera ukuntu bari babinengaga ntibagira ukuntu bangana. Yemwe hari ba ofisiye babigiye babigwamo ahangaha, wenda ndirinda kuvuga amazina yabo kugira ngo imiryango bitaza kuhagira ibibazo bikomeye cyane, ariko icyo kibazo cy'inka cyabaye ikibazo gikomeye muri RDF kugeza igihe Kayonga hagarikwa ku mirimo. Kagame kubera ko yakoraga mu nyungu za Kagame cyakoze yaramuhungishije amuhereza muri Amerika kwiga, yavuyeyo aba umujyanama yo mu by'umutekano, nyuma mugira umugaba mukuru w'ingabo amugororera kubera yuko yamufashije kugera kuri byinshi asenya iyi miryango. Icyo ni ikibazo cyakomeye, nta na rimwe Kagame yigeze yifuza yuko aba banyekongo bagira amahoro biyubaka ngo babeho. Ejo bundi rero imbarutso y'ibibazo ni iyihe yabayite? Ikibazo cyabaye muri iriya nkambi, nubwo bwose abantu batabivuga ngo babyerure, ikibazo cya mbere ni ikibazo cy'ubukene kiriho. Aho HCR igabanyirije amafaranga ageneraga impunzi, hadutse ikintu cyo kugira ngo bashakishe ukuntu barevizita za budget zabo. Ariko hagatangaha leta y'u Rwanda ikaba ku by'umwihariko iriya nkambi ya Kiziba ifite umwihariko wayo. Umwihariko wayo ni uwuhe? Nuko ni inkambi itarigeze yemera yuko leta y'u Rwanda inomamo abayobozi mu nkambi. Ni inkambi yagiye yitorera abayobozi. Mu gutora abayobozi rero wasangaga iyo nkambi iri sude, iriko bafite kohezi ikomeye cyane, noneho bafite ukuntu bakumira amatiku baterwa n'inzego zo kwa Kagame z'umutekano za Kagame, kubera yuko batashoboraga kubacengezamo amatwara bifuza. Icyo rero cyo byabyushije niki? Nuko iyi nkambi yahagurukiwe by'umwihariko. Leta irahaguruka fatanyije na iciye muri HCR, ikora uburiganya butagira ukuntu bungana, ku buryo barasiga bafite ibibazo bya mikoro bikomeye, ibibazo by'inzara, ibibazo bya mikoro, ibibazo by'ubuvuzi, kwivuza byari ikibazo gikomeye cyane, ibibazo by'amashuri bitagira ukuntu bingana muri hariya muri iriya nkambi. Noneho rero ikintu nakwita ko cyabaye declencheur ni ikihe? Ni ikintu cy'ukuntu leta yashatse kugira ngo irebe ukuntu yafata izi mpunzi ngo izishyire muri gahunda za leta. Byanakomojweho n'abavictime bamwe bagiye bagaragara ku mbuga hirya no hino. Igahunda iteye ite? Gahunda yo kwarora cyangwa yo yibarura ry'impunzi yaratangiye mu mijyi. Ubu hariho gahunda kugira ngo mu kwezi kwa kane batangiriza inkambi zose kuzijyamo ngo bakore ibarura. Iryo barura rikaba rigamije iki rero? Rikaba rigamije kugira ngo bamenye umubare w'impunzi nyawo, babahe indangamuntu y'impunzi, yemwe na pasiporo y'impunzi bibaye ngombwa, kureba impunzi zifite ubushobozi zishobora kuba zakora, ariko izo mpunzi zikabona yuko nyuma y'iyo gahunda ikihishe n'iki, ni ukugira ngo leta izaba integre buhoro buhoro, batakare mu banyarwanda, batakaze identity yabo y'ubunyekongo bakomeyeho, kuko ntabwo bemera ko ari abanyarwanda. Iki kintu rero cya rolma, ikintu cyo twita nka recensement cyangwa iribarura rikorwa, ntabwo izi mpunzi zigeze zibyemera, kubera yuko zavuga zitwa turi impunzi z'abanyekongo, ntabwo dushaka kugira ngo mudushyire muri gahunda za leta. Kuko ikishe n'inyuma y'icyo ni iki? Leta y'u Rwanda ngo biravugwa yuko amafaranga y'impunzi aho agabanyirijwe, leta y'u Rwanda ishaka kuzifata ngo izituze, noneho izishye muri za kategori z'ubudehe. Abishoboye babeho nk'abandi banyarwanda bishoboye, abatishoboye nyakujya bajye muri za kategori z'abatindi nyakujya cyangwa z'abakene bakennye cyane. Noneho amafaranga azajya ava muri communauté internationale leta yafate ibone nabyite ko yabicishije mu budehe cyangwa ibindi, ariko mu by'ukuri ibibazo bya trésor leta ifite ayo mafaranga yakubita umufuka. Noneho abangaba bagende bagire gute bajye kubaho nk'abandi banyarwanda ku misozi, bakanavuga batariko kuki mushaka kudutuza ngo tubeho nk'abanyarwanda? Abanyarwanda bafite ibibazo bitagira ukuntu bingana, abanyarwanda nta butaka bafite, abanyarwanda barakennye cyane. Kuki mutadufasha ubu kugira ngo twebwe niba mubona ibibazo bya mikoro bigoye, mutujyane mu bihugu bishobora kuba bifite nibura iby'ibanze, ibihugu nka za Uganda,
ariko bakananenga na gahunda ya leta yo kujya kubatuza mu bindi bihugu, bakanenga ukuntu ikorwa iriya gahunda ya HCR yo kugira ngo babafate bajyane mu bindi bihugu, hariho nk'abajya muri Amerika, abajya muri za Scandinavia, aho usanga abujuje za dosiye, izi dosiye zinyerezwa, ugasanga ahubwo hagiye abantu b'abanyarwanda batari impunzi kubera indonke iri muri iyo processus. So iyaruruma rero niyo abayemo déclencheur gushaka kuba integra mu buzima bwa kinyarwanda, bagatakaza identité yabo, yabaye element déclencheur kubibira amadosiye ngo babe resettled mu bindi bihugu, biba element déclencheur. Niho rero mwabonye ukuntu ejo bundi ibintu byabaye bibi. Ikintu izi mpunzi zitemera na gato kandi zikomeyeho, ntabwo zishaka ko leta ya Kagame izigira abanyarwanda. Barashaka kuguma ari abanyekongo, bakaguma ari impunzi, ikibazo cy'umutekano mu gihugu cyabo cyamara gukemuka bagataha, kitakemuka bakajyanwa mu bihugu bindi. Nta n'umwe ushaka kuba muri kiriya gihugu kubera yuko bazi ko abanyarwanda ukuntu babayeho nabi. Ubu rero bihagaze bite? Serge Nyihanganire ntabwo ndi butinde ngiye kurangiza. Ubihagaze bite? Ejo bundi mwabonye ukuntu leta yakoresheje imbaraga zitagira ukuntu zingana, ifata unite za gisirikare na unite za polisi zibateramo bya gazi. Icyari kigamijwe n'iki? No kugira ngo bashake babamenere, bantu bakurikiranye cyangwa babungabunga uburenganzira bw'abagenzi babo. Icyo kintu baragikoze, abo batishe baburiwe irengero, abataraburiwe irengero ubu barakomeretse, bari muri za gereza, bari muri za mu mavuriro hirya no hino. Ariko biravugwa yuko abarigitishijwe batagira ukuntu bangana. Abarigitishijwe n'abahe? Nabo ngabo batigeze bitabira kuri izo gahunda zashoboka. Iyo urebye ziriya mbaraga zakoreshejwe na polisi ntabwo zari ngombwa, n'igisirikare ntabwo zari ngombwa, kuko hari ubushobozi bwo kugira ngo bacubye iyo myigaragambyo. Noneho na leta na HCR biganira na ziriya mpunzi, uburyo byakozwe nabi cyane, kuko wabonaga byakozwe n'ingabo ziri arme zirwana n'abantu badafite intwaro, yemwe banataza bavuga bati twe ntabwo dushaka kurwana, nimushaka muturase mutumare, kandi bigakorwa bigamije kugira ngo basenye bariya abantu. Nkeka ko abanyamategeko babisuzuma bazasanga harimo ibyo twakwita crime contre l'humanité. Icyo ni kimwe. Ikindi biravugwa yuko aba polisi igenda yemfilitra, inzego z'umutekano zemfilitra muri ziriya nkambi, zigakwizamo ibihuha yuko abantu benshi babuze bahungiye za Kongo cyangwa bahungira hirya no hino mu gihugu, kugira ngo bacubye umwuka w'abantu barekrama abantu babo. Ariko mu by'ukuri kigaragara nuko polisi abo bantu yabatwaye. So nuko situation imeze ubu ngubu. Byanavugwa yuko mu by'ukuri mu nkambi, kubera ko n'ahantu ngo hanini cyane, biravugwa yuko muri izo nkambi harimo abantu bambaye gisivile bivanze nk'impunzi nabo bakigira impunzi, ariko bakora inzego z'umutekano hagamije kugira ngo bakomeze bashakisha abantu banungunika, bityo bakomeze kureba ukuntu cohesion iriya muri iriya nkambi y'impunzi bayishwanyuza, bityo iriya nkambi ikemera ikitabiriza gahunda mu by'ukuri batemera. Biravuga rero yuko abantu bamaze gupfa barenze 75, amajana yakomeretse, bitandukanye n'imibare itangwa na leta. Ndetse ukanasanga na HCR nayo ibintu byigaragaza n'ibyivuga, turaza kubiganiraho igihe nikigera. Nabyo usanga bimeze nkaho ari abafatanya mu bibi biri gukorerwa izi mpunzi bikorwa n'iriya leta ya Kagame. Wambaje uti rero bariya bana b'abasirikare bavuyemo ibyabo bite? Reka tugire ikintu cyo tuvuga kuri ibi bintu. Aho Kagame agenda atakarizwa icyizere n'abanyarwanda muri rusange, yemwe n'abanyarwanda bitwa ngo nabo mu bwoko bwe b'abatutsi, yemwe n'urubyiruko rutagishaka kujya mu gisirikare. Icyo bakoze, bafashe bajya muri izi nkambi, baprofita vulnerability y'aba bantu, bagenda bakuramo abasirikare, abana b'abasivile bafite imbaraga. Abo bana nibo bagiye ubu ngubu n'abajete. Ubu Kagame arinzwe n'abana b'abagogwe n'abanyejomba batagira ukuntu bangana, bavuye muri izi nkambi. Icyo abita rero ni iki? No gusubira inyuma akagenda akica ababyeyi babo. Icyo ni kimwe. Ejo bundi hashyirwaho iriya brigade ya force speciale nandi no mu gihugu imbere mu Rwanda. Abasirikare benshi b'izi force speciale n'abana bo muri izi groupe z'abagogwe n'abanyejomba.
icyo Kagame abitura kubera umutekano bamurindira mu gihugu cye no kujya kumurwanira intambara hakurya muri Kongo, icyo abitura ni iki? No kuza akica ababo. Ejo bundi Gasana ajya muri polisi. Gasana komiseri mukuru wa polisi bita Rurayi yageze muri polisi anengarwiye mugamba yuko ngo polisi yajujemwe abana b'abahutu. Icyo Gasana yakoze yagiye ajya muri izi nkambi nkuko byakozwe na Sebuja, agenda ashakamwe abana b'indobanure bafite imbaraga, abazana abashyira muri polisi. Unité d'élite za polisi zigizwe n'abari abana biyongeraho no kubandi banyarwanda bari muri zira unité. Icyo rero leta Kagame bitura niki? No kugenda ikajya kwica ababyeyi babo, abavandimwe babo, bashiki babo, barumuna babo n'abakuru babo. Mwakurikiranye ari amarira n'amarira atagira ukuntu angana, arava hirya no hino, ariko muri ako kabaro katagira ukuntu kangana ukanasanga ngo abasirikare, abapolisi bakomoka muri iriya miryango ubu bafite ikibazo gikomeye cyane kuko ntibashobora no kujya guhamba babo bapfuye. Ukibaza rero ukuntu iki gihugu ukuntu bita kugendera iki gihugu, inzego nkuru z'igihugu zirinzwe n'abantu babe victime y'ibintu nk'ibi ngibi, ibintu byo Kagame ugasanga ari ikibazo. Ikibazo rero muri rusange ni iki? Ikibazo nuko Kagame mu by'ukuri ni ikibazo. Kagame yabaye ikibazo cy'abanyarwanda, yisha abahutu, yisha abatutsi, nanu baracyana bica. Tangirira igihe abantu batangiye gupfa geza ejo bundi hapfa barwigara. Kagame ni ikibazo. Ubu noneho yahagurukiye ubwoko bw'abatutsi. Udututsi duke twari dusigaye muri abo bagugu n'abanyejomba duratangiye kudutikiza, atangiye kubica. Ukibaza uti se uyu muperezida n'umuperezida uzasigara ayobora iki? Mu gihe yica abaturage akica bamuhungiyeho, ugasanga ni ihurizo rikomeye cyane. So ikibazo nuko gihagaze rero Serge, inzego z'umutekano za Kagame zirimo abasirikare bakomoka muri iyo miryango yahohotewe. Ngira ngo debungu abantu batangira tukaganira tugasesengura iki kibazo. Muri rusange nibyo nifuza ko mvuze muri aka kanya, baragoza tuganira. Urakoze Serge. Urakoze cyane Major Jean Marie Micombero kuduha nyine ishusho ngari y'ikibazo ko giteye, ariko nanone ukibaza uti arashaka kugera kuki? Kuko ni nk'umuntu witera icumu mu nda. Simbizi, wenda muraza kumbwira niba tubyumva kimwe. Reka twumve mugenzi wacu Benja Rutabana. Bwana Rutabana, wakurikiranye Major Jean Marie Micombero uburyo yasesenguye imvo n'imvano y'iki kibazo. Hari ziriya ntambara Kagame yagiye ashoza muri Kongo, hari izo mpunzi zimaze imyaka irenga 20 mu Rwanda, zari zifite ibikingi muri Kongo, zari zitunze inka nyinshi, zarahingaga zikeza. Kuba ziri mu nkambi nta nicyo bazimarira, zicwa n'inzara, afazari zasubira muri Kongo zikajya gusubira mu mirima yazo cyangwa zigasubira korora inka zazo. Nabonye aho bavuga bati nimutureke dusubireyo, ariko nanone kuba leta y'u Rwanda ivuga ngo ntitwabemerera ko musubira muri Kongo, na HCR mu Rwanda ngo ntibabemerera ko basubira muri Kongo. Aho ngaho ntangira kubona yuko izi mpunzi zaragambaniwe. Kuki impunzi idafite ububasha bwo gusubira mu gihugu yavuyemo? Kuki u Rwanda rwirirwa rushaka impunzi z'abanyarwanda ngo zitaye ku ngufu, ngo cessation clause ijye mu bikorwa, ariko izindi mpunzi zavuga ziti tureke twisubirire iwacu muri Kongo, twanze kuba mu Rwanda mu makambi, leta y'u Rwanda ikabyanga ndetse n'ashire bakabyanga, bati ntitwatuma musubira muri Kongo, ahubwo tugiye kubamisha mu rusasu. Ni iki kintu giteye ubwoba leta y'u Rwanda kuba yarekeza impunzi zigasubira muri Kongo, zigasubira mu mirima yabo, zikajya korora inka zabo, kuruta kubarasira hariya ku Kibuye? Bwana Benja Rutabana. Urakoze Serge. Kuri analize za Jean Marie ntacyo nakongeraho, kuko ntekereza ko anandusha kumenya ibibazo bya ziriya mpunzi. Cyakora icyo nongeraho gitoya, hari amagambo abiri Kagame yigeze kuvuga. Irya mbere yaravuze ati ariko muzambarize uko umuntu akunda undi. Ati njya numva ngo abantu ngo bafite urukundo, ati umuntu adafite intere mumbarize uko umuntu akunda undi. Iryo ni irya mbere. Irya kabiri ni iryo yavuze ati mubwire abo barira atashye nyuma ya jenoside, ati mubabwire santima zabo bazishyire mu kabati. Donc nuko nguko ubundi ayo magambo niyo akarifiye Kagame uwo ari we.
hari ibyo rero Jean Marie yavuze ku bya ziriya mpunzi n'ukuntu zageze hariya. Hari icyo nongeraho ni uko Kagame mu ntambara zose yagiye akora muri Congo yagiye ashaka alibi cyangwa yagiye ashaka nako pretext, urwitwazo ni ukuvuga ngo abantu bo mu bwoko bw'abatutsi bari kugirirwa nabi. Ziriya mpunzi guhunga bo zo zabaye victime koko dans le sens propre comme muri sens figuré, kuko Kagame afite uruhare mu guhunga kwabo. Donc harimo manipulation yo kugira ngo baze mu Rwanda noneho bavuge ati dore mfite n'ubundi impunzi zabo ziri kugirirwa nabi. So kuvuga ko zitagirirwaga nabi, ariko twibuke yuko no kwangana n'abanyekongo bigezaho bihindukiza bakajya kubica ari uko byose ari Kagame wabigizemo uruhare. Ariko noneho no kugira ngo bahungire mu Rwanda byonyine izo mpunzi zaje kugira ngo ibe pretext yo kugira ngo atere Kongo. Ubu rero nyuma yo kuza kwiriya force ya MONUSCO muri Kongo, nyuma yo kubona yuko gutera Kongo bitamworoheye icy'amaso, icyo zari zimumariye kiri kurangira. Ubu rero swati n'ukubahindura nyine bakaba abanyarwanda, kuko no gusubira hariya n'ibyo bahuriye nabyo mu Rwanda no kuvuga yuko bari abanzi potentiel. Ibyiza ni ukubarangiriza hariya, kandi si bo gusa ararwana. Maze iminsi numva inkuru ngo z'Umurenge ashaka ngo gutera abanyamurenge, yirirwa amonta abanyekongo kontra abanyamurenge. Kuva Kagame yagera muri kiriya gihugu wagira ngo ni Satani wamanukiye isi. Niho muri Bibiliya njya mbona ngo wasi ugushije ishyano, kuko hari Satani ukumanukiye afite umujinya. Kagame nta nubwo umwami w'abanyoro yegeze aza yanze abanyarwanda nk'uko Kagame abanga. Ikindi nongeraho kuri abo banyekongo, nubwo ari abanyarwanda bo muri Kongo ariko batabaye inkotanyi nk'abandi banyarwanda bose, ndetse baje mbere y'uko abava i Rwanda bavayo. Abenshi mu gisirikare cy'inkotanyi cyarimo abanyamurenge, cyarimo abo banyejomba, cyarimo abagogwe bo muri Kongo. Bari bazi ko ari abanyekongo ariko baje bibwira ngo batabaye bene wabo. Uyu munsi ni murebe urupfu bapfuye, murebe aho bagejejwe. Muri make nta kindi nakongeraho ku bya Jean Marie, gusa nta kaga igihugu gifite nicyo navuga. Ikindi rero gitangaje wavuzeho ni ibi bya communauté internationale, ni ibi bya HCR. Ntumvise itangazo ryayo risa na abo bose niboroherane, abo ngabo niboroherane, ukagira ngo barabatsinda. Ni ibintu biteye ubwoba. Muri make sinzi ngo abanyarwanda bamaze guhunga amatora ya kamarampaka bari basabye ngo bakayatsindwa, baravuze bati nta runari. Ni ibyo nyine, ni ukwishakamo umuti twebwe, naho gutegereza muri communauté internationale n'abafatanyacyaha na Kagame abenshi. Urakoze Serge, je nicyo nakongeraho. Urakoze cyane Benja. Ukiri aho ku kibazo twibaza nyine, communauté internationale iri hehe ko itabyamagana, ko abantu bagerageza no guhamagara imirongo ya HCR mu Rwanda ntihagire n'abitaba? Abantu baba baragerageza gukora ishoboka kugira ngo barebe niba bahabwa n'ibisobanuro. Aha ngaha wenda nahita mbaza nti, uratekereza iki kuba Kagame atareme kujya hari i Kampala muri Uganda
mu nama y'abakuru b'ibihugu bya East Africa naho bateraniye bagenzi babo Museveni na bagenzi be, bamwe bati yarimo gutegura ubwicanyi mu Rwanda, ati nta kuntu yari kujya hariya afite gahunda yo kwica izi mpunzi nk'uko bigaragara ko abanyamakuru bavuze bati mbere y'uko ubwicanyi butangira polisi yariteguye, special force itegura, bigaragara yuko bazanye ibikoresho byo kubamisha mu rusasu, iyo ubona abantu bacika amaguru biragira ngo nikatisha babateye. Umuntu akibaza ati kuki atagiye mu nama y'abakuru b'ibihugu, ahubwo tukumva inkuru y'incamugongo ko barimo kwica abantu mu gihugu cy'u Rwanda, we yatinye kujya i Kampala. Ubitekerezaho iki Benja Rutabana? umva nk'uko nkunda kubivuga, Kagame ni imprevisible, ntiwamenya, sinakwigira umuspecialiste mu bye kuko ni ntawumumenya. Gusa jyewe ntekereza ko hari ibintu nka bingahe wa mugani nk'uko Jean Marie yabivuze, aba bantu arabica arinzwe n'abana babo, aba bantu arabica mu ngabo ze harimo babyara babo, harimo n'abandi, si ngombwa ko mba mfitemo mubyara wanjye, nzi ibi biri kubabaho bariya bene wacu birandiza, ntibindiza jyenyine n'umuryango wanjye, kuko n'abana b'abantu bari kwicwa, n'abana b'abanyarwanda bari kwicwa, n'abanyafurika bari gupfa. Ibyo rero niba bindiza, umuzi noneho, uzi uwapfuye, uzi uwapfushije, we murumva uko byifashe. Iyo umuntu rero nka Kagame ari gukora biriya, ni nako yikanga, ni nako insecurity impande ze zose iba yiyongera, niko bavuga ati ese ngiye singaruke, ko nabyo bishoboka, ko abo tubana n'abari abantu, icyo ni kimwe gishobora gutuma atinya gusohoka mu gihe ari gukora ibidakorwa bigeze hari. Icya kabiri gishobora kubitera ni ukwanga kujya kurebana mu maso n'abandi bakuru b'ibihugu basanzwe bamuzi, basanzwe amaze kugera ahantu, kuko ntawe ataricira, ntawe atarakora mu jisho, ntawe ataravuga nabi. Abo bose rero muri ibi bihe noneho ari kwica abaturage be, ashobora no gutinya kubareba mu maso ngo yicare yongere yikarakase kwa kundi asanzwe, agahitamo kuguma iwe, kuko ni urukozasoni. Baravuga ngo imyenda mibi bayimesera mu muryango, nta handi yari kujya. Icyo rero nacyo gishobora kuba indi mpamvu yamubuza, yatuma atinya kugenda. Ibindi wa mugani ni ukugira ngo Cordon ubwo bwicanyi ni ubwicanyi bw'indengakamere, kandi bwagomba gukorwa ku buryo adasiga trace nyinshi, atangaza ko hapfuye 10 kandi hapfuye 100. Ibyo nabyo ni ibindi bishoboka ko kuko ni umuperfectionniste, akunda ibintu byakozwe neza cyane, yari ubwicanyi kuko niyo domaine ye. Ntekereza ko ni ibyo, ariko byose ni ukusipoza, ntabwo nari nicaranye nawe abidisida, ariko nuko mbitekereza. Urakoze cyane Benja. Bwana Jean Marie Micombero, tuzi neza yuko mu Rwanda imyigaragambyo ntiyemewe, hemeye imyigaragambyo ya leta cyangwa ishyigikiye gahunda za leta. Izi mpunzi zigaragambyaga ku cyicaro cya HCR, kandi impunzi ni za Nations Unies, ni za HCR, ntabwo ari iz'u Rwanda. Kuba zimishwamo urusasu zikicwa kariya kageni, leta y'u Rwanda ukeka yuko yatewe impungenge n'iki, mu gihe impunzi zibwira HCR ziti twe turashaka gutaha? Ntabwo ari iz'u Rwanda aho ngo byumvikane. Impunzi zidafite imbunda, zidatera amabuye, ziri mu myigaragambyo pacifique. Ndagira ngo unsesengurire, umbwire ubwoba bwa leta y'u Rwanda kuba babamishamo urusasu, kandi izi mpunzi zivuga ziti twe turashaka assistance alimentaire yacu, turashaka health care yacu, niba mutabiduhaye nimutureke twisubire iwacu muri Kongo. Kuki solution ari ukubarasa Meja Micombero? Oui, Serge, mbere yo kunsubiza icyo kibazo ndagira ngo nze kugira ikintu nongera ku byo mugenzi wanjye yavuze kandi yasubije neza cyane.
uravuze ikintu gituma Kagame atifuza ko izi mpunzi zasubira Kongo ni iki cyaba kibimutera. Ben abisubije neza cyane. Icyo nshaka gusubiraho ni kimwe cyangwa tubiri. Icya mbere urabona Kagame yahemukiye abanyarwanda. Mu guhemukira abanyarwanda ntabwo bakimwizera, nawe ntabwo akibizera. Icyana biteye nuko ikinabigaragaza nuko mu nzego z'umutekano ze ntiyarakiba akigana abanyarwanda basanzwe, yaganaga izi nkambi z'impunzi. Izi nkambi z'impunzi rero nazo yazihemukiye. Bafite akababaro, bafite umujinya utagira ukuntu ungana. Kwemera ngo bagende basubire muri Kongo, Kagame kandi yanababonye, yabonye umujinya bafite. Buriya na ziriya mpunzi zifite ukuntu zinateye kurusha ukuntu abanyarwanda bateye. Nk'abanyekongo umujinya wo barawukwereka, icyo bashoboye bakakigerageza. Kagame arabona ko abantu basubiye hakurya hariya bazamubera ikibazo. Niyo mpamvu atifuza yuko bajya hakurya cyangwa ngo bajye mu kindi gihugu. Yarabahemukiye bihagije, yabiciye abana babo, yakoze ibintu bitagira ukuntu bingana. Ntabwo yifuza ko bageraho bajya kugira ngo batazamubera ikibazo. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri, Kagame aravoma amafaranga atagira ukuntu angana mu bintu biza berekeza ubuzima bwa ziriya mpunzi mu Rwanda. Kwemera rero ngo izo nkambi zisenyuke bagende bajye mu bindi bihugu, muri iyo za Uganda bajye na hehe, bagende basubire muri za Kongo, ni ukuvuga ko araza gutakaza opportunité n'ibintu byose bya manipulation byatumaga ubufaranga bwose abutwara. De nubwo ntaratagitinga kugira ngo bashyire mu budehe batakari mu banyarwanda, none amafaranga international community yatangaga ayabone noneho ari imbumbe kubera ikibazo cy'ubukene afite muri kiriya gihugu cye, na rya rege ry'amafaranga ritagira ukuntu ringana, abona hanakura amafaranga. Ako niko nagira ngo mvuge cyane cyane kuri icyo kintu cyo kutifuza ko bashobora ko basubira muri Kongo cyangwa bajye mu kindi gihugu. Ikindi kintu Ben yavuzeho kandi kiri cyo koko, Kagame kujya muri ya nama iyo muri Afrika yari bube uriya mwera agomba kuba yakaba yitabira nk'abandi ba perezida. Hari ibintu bibiri nanjye ngira ngo nsubireho. Icya mbere nuko hari ukuba niyo yaba atari no mu Rwanda yakordona neza buriya bwicanyi bukaba rwose, no gutegeka Nyamvumba, agategeka Gasana, agategeka Kabarebe, ati dore resultats zo nshaka. Ntago byatuma bari abantu badapfa ngo bashe cyangwa bamara ukuntu babikoze cyangwa banakore cyane neza cyane kurushaho. Icyo yatinyaga nuko kuba yicaye mu nama n'abaperezida bagenzi be, ibitangazamakuru bikavuga ko abanyarwanda inzego z'umutekano ze zirasa impunzi n'amasasu nyayo. Yatinye kuba yabazwa ibibazo, dore ko iteka ntabwo bashaka kugira ngo bazwe ibintu bikomeye, abashaka kugira ngo iteka ajya ahantu hari tapi ruje agenda aseka, agenda nyine yerekana yuko ari igitangaza. Yatinye kubazwa iki kibazo. Ikindi yo tutanatinya no kugira ngo tunavugeho, ngewe Serge ndibaza iriya Republican Guard, kibaza iriya Special Forces, abana b'Abasuriyetana barimo, abana b'Abariyetana barimo, abana b'Abakapitene barimo, basereja barimo, abasirikare bato barimo, n'abagogwe n'abanyejomba, n'abantu, n'abana, n'abavandimwe baba bari abantu yiciye. Ubu ndibaza umutima uri mu barracks za Kagame zora abasirikare barimo, ukuntu umwana abona telefone bati mushiki we yapfuye, nyoko bamuciye akaguru, mukuru we bamuciye umutwe, murumuna wawe yabuze irengero. Ndishyira uzi ukuntu abasirikare buriya babaho mu buzima bwabo bari angurupe buri gihe. Ndishyira mu mwanya wabo, ndakubwira yuko muri KGP, muri Republican Guard, muri Special Forces headquarters naho zikambitse harimo ikintu cy'icyuka kibi. Iki cyuka rero Kagame ntabwo yavuga ngo ngiye ngo nsotse mu gihugu asize Republican Guard imurinda, irimo iki cyuka. Kuko ntabwo umwana wafushije umuvandimwe we wamubwira ngo bimire. Ahubwo mu minsi iri imbere muraza ko nibizakurikiraho. Abaza kunungunika ni udufuni, ni ukubanyereza, muraza kumva ibintu biza gukurikiraho. Yatinye umwuka n'icyo kintu nakwita gitutumba kishe mu basirikare bamurinda, cyangwa no muri ziriya bari abasirikare bari strategic forces speciales ze nabo abapolisi b'inkoramutima ba Gasana. Ni icyo kintu cy'icyuka kibi simbona Kagame n'ubwo bafite ukuntu yagisiga. Reka rero njye ku cya kintu cyo kwigaragambya no gukoresha ziriya mbaraga, ikintu cyo Kagame yatinyaga. Buriya iyo ziriya mpunzi njye nuko ndasesengura ku giti cyane, Kagame ibyo abatekereza n'ibiki. Ziriya mpunzi zajya kuri dukota za sere zirigaragambya, iyo zisucceedinga mu myigaragambyo yazo, tuvuge entre guillemets ko
batsinze inzego z'umutekano za Kagame n'ibyo bifuzaga bakaba babigeraho. Kagame atinya ikintu cyakwitwa preseda. Abantu bigaragambije bashobora kuba bamara abanyarwanda ubwoba, abanyarwanda yiciye kuva kigera muri kiriya gihugu kugeza none akinabicira. Kagame aratinya yuko byatinyura abandi banyarwanda bakaba nabo bajya mu muhanda bakaba bakora ibyo bariya bakoze, gukoresha imbaraga ziri excessive yego kugira ngo bariture, abatsembe, abamare, abacecekeshe, agere kuri icyo kintu cyo kurya imitungo yabo cyangwa amafaranga aherekezaga kuba bari hariya n'ibindi twavuze haruguru. Ariko aranatinya yo kugira ngo hatagira umunyarwanda uzatinyuka kuba yakora imyigaragambyo muri kiriya gihugu. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, Kagame yakomeje kwerekana ko mu gihugu cye hari umutekano, ubuzima bumeze neza cyane, ibiki. Izi mpunzi rero iyo zishobora kumunesha zigashobora kugaragaza ibibazo byazo, byari budefiye iyo scenario yamaze gukoreya mu karere no mu mahanga. Ibyo ni ibintu rero nkeka bishyize hamwe bituma Kagame atari bwemere ko ziriya mpunzi zigaragambya ngo zirangize imyigaragambyo yazo mu mahoro, wenda zigere kuri finalite zashakaga. N'ibyo bintu Kagame atinya. Ndumva ari byo nanashoboye kunotinga, ndumva ari uko bimeze. Nkeka ko gukoresha ziriya mbwa zitagira ukuntu zingana ni isomo ashaka kugira ngo aha abantu. Ariko rero abanyarwanda arabica buri munsi, abo banyamahanga b'impunzi arabica buri munsi. Ugeraho ugakanga umuntu umunyabwoba, ubwoba akazabushira. Nicyo navuze. Serge urakoze. Urakoze cyane Major Jean Marie Micombero. Theo Sibadege hari icyo yavuze, yaravuze ngo iyo tubashye amategeko leta ikwereka ko habaho no kuyagutinyisha. Urumva ko ni amagambo yavuzwe na Theo Sibadege, ariko nanone kuri icyo gisubizo ari umpaye nkibaza nti ayo mategeko Theo Sibadege avuga bagomba gutinyisha kuri izi mpunzi z'abanyekongo, kuko izi mpunzi ni iza nasiyo zini, abantu babyumve neza, ntabwo ari za leta y'u Rwanda, ntabwo bigaragambirije government y'u Rwanda, ntabwo bagiye ku biro bya Karongi ngo bariho bajya kwigaragambya, ntibigeze basaba leta y'u Rwanda ko ari igomba kubongera amafaranga y'imibereho bashaka, ntabwo bigaragambirije leta y'u Rwanda. Aha niho nsanga harimo ihurizo rikomeye umuntu yagombye kureba niba koko leta y'u Rwanda itegeka HCR, leta y'u Rwanda itegeka nasiyo zini mu Rwanda, leta y'u Rwanda niyo ivuga rikijyana igategeka UN mu Rwanda cyangwa HCR, ku buryo noneho ariyo mfata n'umwanzuro wo kwishyuza impunzi z'abakongomani hariya mu gihugu cy'u Rwanda. Reka twongere twumve Benja Rutabana icyo abitekerezaho, kuko nicyo kintu abantu bibaza bati ntabwo bagiye ku biro bya Karongi, ntabwo bamaganye leta y'u Rwanda, baranavuga bati ubwo Kagame natuvugire. Hari amajwi bamwe bavuga ati mutabazi Kagame atuvugire kuko inzara igiye kutwica. Benja Rutabana urabitekerezaho iki? Ega Serge, icyo kibazo cyabazwa d'abord HCR, ubwo cyabazwa Nations Unies, cyabazwa uburyo impunzi zicwa. HCR ntizitabarize, ariyo ishinzwe kuzirinda, kuko protection y'impunzi ntabwo abambere bayibazwa ni HCR. Ni igitangaza kuba bacecetse. Kagame kuba yica impunzi, si ubwa mbere Kagame yica amagana, birasanzwe rwose, birasanzwe, kandi nta romoro, nta mutima umucira urubanza. Ariko igitangaje noneho ni impunzi ziranregistre, zanditswe amazina muri HCR. Umunsi umwe leta yakazihaye protection ikaduka ikazica, kugeza uyu munsi HCR ikaba nta jambo iravuga uretse kuvuga ngo abo ngabo n'abo ngabo boroheranye. Nicyo ngicyo gihe kintangaza. Naho ubundi biratangaje nk'uko bivuga kumva ngo abantu bagiye kubaza HCR, bahungiyeho, ubuzima bwabo buri imbere uko buzagenda, bagiye no gusaba retour volontaire mu gihugu bahunze, kuko icyo bahungiyemo basanze ari uguhungira ubwayi mu kigunda. Ibyo ni uburenganzira bwabo, nubwo haba muri ibi bihugu duhungiramo ubundi deja ko impunzi imara imyaka 20 ikiri mu kigo cy'impunzi
nta evolution mu mibereho yayo yigeze ibaho, nabyo biteye ubwoba. N'abahungiye ino bose babonye utarabona ubwenegihugu nuko yagushije ishyano. Ariko noneho hariya muri biriya bihugu habaho gukomeza gushaka ibihugu bifite amikoro kurenzaho bikemera kubakira. Iyo processus igenda ibaho nk'uko Jean Marie bivuze, abava za Uganda bagakomeza bajya muri za Scandinavie, bajya mu bindi bihugu. Ariko ziriya uko twazisize imibereho yazo yagiye isubira inyuma. Noneho umunsi umwe barabyutse baravuga batumva n'ubundi tuguye ino, reka dusubire iwacu tujye kugwayo. Ubwo ni uburenganzira bwabo le plus absolu. Kumva rero umuntu yaba HCR itareyajisa kuri icyo, noneho leta iti hoya muragwa, yaba HCR nako ikavuga ko badafite uburenganzira bwo gusubira iwabo kuko iwabo bica nabi kurenza urwo bari gupfa aho ngaho. No, ni ibintu biteye ubwoba ibyo. Iyo abatwari mu isi ifite justice, iyo abatwari dufite n'agahomamunwa, nicyo gituma mbabwira nti ntaho dufite tubaza no kwirirwa tubyanariza. Birarenga umuntu gusa akifata ku munwa gusa. Nimumenye yuko ntaho tuzigera dushakisha justice keretse tuyikoreye. Nibyo ngibyo naho ngaho tugeze, kuko ibindi byose ngo kujya kurega barakumva bagaseka bati alors umugabo arabica, ni mumushika babice, nta kundi ni mutega umutwe. Yaba communauté internationale, Kagame we turamuzi ni umwicanyi, nta kijya gitangaza ngo Kagame yishe ibihumbi n'ubundi aregwa miliyoni zitagira umubare z'abanyekongo yishe, tutaravuga iz'abanyarwanda. Kongeraho sinzi abagiye bafungwa bazi ko abantu bitwaga abadangere wabaga aregwa nk'izo, akatiye nk'izo gupfe bigiri akica umuntu muri prison, ntarwo bongeragaho kuko nta gitangaza cyabaga cyabaye ukurikije ibyo yabaga yarakoze mbere. Na Kagame ni uko nguko. Ariko abandi igitangaje niyo HCR mu by'ukuri. Nicyo ngicyo navuga Serge. Urakoze cyane Benja. Meja Micombero, iyi nkuru tumaze icyumweru tuyiganiraho, ndibaza impamvu polisi ya Karongi cyangwa polisi yari muri Kiziba yabaye ngombwa ko yitabaza za special forces z'i Kigali. Nk'uko twabonye Alex Kagame naramubonye bavuga ngo yaje, bavuga baruvusha n'abandi. Ukibaza utari ko se ziriya mpunzi zifite imbunda, kuki bajya kudeployinga abantu baturuka hirya no hino mu gihugu berekeza hariya muri Karongi? Nk'aho izi mpunzi zari zifite imbunda bakaza bakazitegura bakanserikira inkambi. Binyibutsa ibyabaye mu nkambi ya Kibeho ubwo Kagame yigambaga ati ntabwo twabashe kwica abahagije. Meja Micombero, isano urabona ari iyihe? Urabona ikintu cya mbere hari ukutubahiriza amategeko Serge, nicyo bihuriraho. Operasiyo zabaye Kibeho na operasiyo zibaye hariya, aho zihurira cyane no kutubahiriza amategeko agenga operasiyo za gisirikare. Biri très évident ko ibikorwa byakozwe Kibeho byakozwe hatubahirijwe na gatoya ibyo bita droit international humanitaire, kurwana n'abantu batarwana, kabone niyo barwana n'abantu bafite imbunda, ugomba bavanze n'abaturage, ugomba kureba ukuntu ukoresha ubuhanga kugira ngo ushobore kuidentifia urwana abari urwana nawe, utarwana ntumukoreho. Amategeko nagutegeka kugira ngo nungo wanarwanaga wamaze kuneutraliza, kwirinda kumwasheva, kumurangiza igihe atagishobora kurwana. Ibyabaye Kibeho ni photocopie, ni violation totale ya droit international humanitaire, ni crime de guerre n'ibindi byaha wabona ufasha uruki ukarushyira hariya kugira ngo rubisuzume. Ntabwo leta y'u Rwanda, ntabwo kiriya gisirikare cyazahunga kiriya cyaha. Ibyakozwe Kibeho nabyo ntibitandukanye n'ibyo, ni mu bundi buryo. Bagiye kwiyataka ku bantu. Reka nkubwire Serge, abanyamategeko bazabidufashe, abaspecialiste mu mategeko mpuzamahanga. Ibikorwa byakozwe na polisi n'igisirikare byatagetingaga kategori y'abantu, impunzi.
ziri ahantu hamwe ziri pacifique zitarwana zitari arme na gato bakanakubwira hari n'abavuga bati mwere kwegera iyo modokari y'abo basirikare donc wumva ko ntibashaka ikintu cyitwa gushotora abo basirikare donc ingabo zaraje zitera abasivile noneho bari vulnerable impunzi badafite n'akabunda na kamwe kagaragara badafite n'inkoni badafite n'ibuye nta naho bigaragara ziriya mpunzi zitera abasirikare amabuye baraza barabatera barabakubita barabarasa barabica barabakidnapa bamwe babanze irengero ryarabuze iyi ngiki ni ikintu cyitwa crime contre l'humanité iki cyaha igihe nikigera kuko wenda ubu ngubu nta ubwo bushake HCR tashoboye gutabara ntabwo iza no kwangaja ngo habaho urubanza rukurikirana aba bantu wenda n'ibikomere uzasanga Kagame afashe nka mu kapitene umwe avuga ati dore twamuhanye niwe wabarashe akunda gukina théâtre nk'izo ngizo ariko iki kintu ni violation totale ya droit humanitaire ni crime contre l'humanité ntago aba bantu bakoze commanders bari muri biriya bibazo ntago bashobora kubihunga icyo ni kimwe ikindi cya kabiri ntabwo Rogers Rutikanga umuyobozi mukuru wa polisi mu mujyi wa Kigali wamberukira niba atari naho ari abo bari mu nzego nkuru za polisi General Ruvusha ni komanda wa ntuza wa division ya gisirikare Kagame wavuze Alex cyangwa se wavuze Kagame Alex ntabwo abo n'abasirikare bakuru cyane no kuvuga iki n'abasirikare bakuru baje gusupervisa operation iviola le droit international humanitaire no kuvuga ko itegeko ryatumye biriya bintu bibaho bikagera kuri iriya ntuza byaturutse hejuru mu gusesengura amategeko aho ngo hariho violation totale y'amategeko mpuzamahanga kibeho ni photocopy ni violation totale de ko ntagubahirije biyatatse ku baturage yego harimo n'abasirikare ngo barwana uko babivugaga ariko harimo abasirikare b'inzira karengane nako basirikare b'inzira karengane inzego za gisirikare zarwanaga kibeho zagombaga kubahiriza gutandukanya abarwana kare barwana nabo abatarwana bakaba protege ariko n'abarwana bamaze bataki amezire yo kurwana bakaba traité ku buryo amategeko mpuzamahanga biteganya aho rero sera catastrophe nta nibuye ryari rihari iki ngiki rwose ni icyaha cyuzuye sinzi ukuntu igisiga no kugira gusa ngo mechanisme ideclansha kubakurikirana ibeho icyo ni kimwe reka rongera icyo mvuga ku byo wari wanabajije bene gatoya mbere HCR ngiye mfite ukuntu mbitekereza HCR iri hariya muri kiriya gihugu cy'u Rwanda gifite isura kigaragaza gifite ukuntu cyagaragaje ko ari igitangaza mu bintu binyuranye cyane HCR kimwe n'izindi nzego zose zijya muri kiriya gihugu bivugwa yuko iyo uhageze icyo leta y'u Rwanda ya mbere ikora ibanza gushyira mu kwaha iyo wemeye gukorana nayo ugakora igishaka ukorana nayo mugakorana iyo wanze gukorana nayo barakudiaboliza niba ubona HCR igafata statement nk'iriya nabonye yabayeho ikavusohora ririya tangazo ikaba rifashe gutyo muri kiriya kibazo mwabonye ejo bundi ngenda ndavuga yuko HCR ifitanye amabanga na leta y'u Rwanda idashaka kwajya hanze icyambere amabanga bafitanye n'ayahe ni corruption ni ruswa biravuga yuko amadosiye y'impunzi zigomba kujya kuba relocalize mu bindi bihugu agenda agahabwa abantu batari impunzi ibi ntabwo bikorwa HCR itabizi ibi bintu HCR nibyo bigaragara dari media ibifitemo uruhare ubuzima bubi muri ziriya nkambi z'impunzi kutarya kutiga kutivuza kandi ubushobozi bw'ibanze inzego nkuru mpuzamahanga zifandinga HCR zibikora nta nubwo nanatinyuka no kuvuga yuko hariho n'amafaranga cyangwa ibintu bigenda binyerezwa muri ibi bintu byose aho usanga HCR cyangwa abakozi ba HCR bamwe bafatanyije n'iriya leta y'u Rwanda ko tuzi yuko ari baruharwa mu busambo no kwiba ibi byose rero bishyize hamwe nge mbona ko HCR guceceka kwayo ntishaka kugira ngo Kagame aza expose ayo mafuti yabo cyangwa iperereza rizabaho ryimbitse rizagaragaze role ariko uko bizagenda kose niyo bitanakorwa n'ejo ibi bintu byose bizageza igihe bizagira ahagaragara so le caractère passif guceceka kwa HCR kutaba actif ngo barebe ukuntu violation zabaye hariya tangazo usanga riteye intuza riteye akababaro nta kuntu
HCR guceceka kwayo bidafite complicité runaka. Donc le caractère passif yabo, silence yabo ni complicité. Ibyo leta y'u Rwanda yakoze muri ariya mahano na HCR ifite mu ruhare. Communauté internationale iyo tuvuga communauté internationale ni iki? Turavuga Loni, ubona ishami rya HCR, turavuga na Loni, Conseil de sécurité, ibihugu by'ibihangange ku isi. Ntago twavuga yuko aba bantu bajashwe ku manywa bitagaragaraga. Ambasade ziri mu Rwanda, reka turebe icyo zizakora. Nizitabikora ziraza kugwa muri kategori ya baba diplomate babona ibintu bakabicika kuko badashaka guteranya na Kagame, kuko hari impamvu runaka ishobora gutuma badashaka kwiteranya nawe. Aho bose baza complice y'ibi bintu. Genocide iba ngo rwose ngo twakoze sesengura ngo ritari ryo, ngo tubimenya ngo genocide ntabwo yari bubi. N'ubu ntuzanatanga bavuze bati rwose ntabwo twakoze sesengura rihagije, ibintu byabaye ntibyari burenge inkengero. N'ibindi byose byagiye nibyo bya Kibeho wavugaga. Nabije na zina mpfuzagiye ziba muri Kongo za miliyoni zinge zo Kagame abantu yishe. Niyo miterere ya communauté internationale, nibyo Ben yakubwiye ati Serge ati ibibazo nta bandi bazabyikemurira. Umuyobozi mubi uri muri kiriya gihugu ni Kagame. Inzego zose ziri muri kiriya gihugu zabaye paralize kuko bafite umuyobozi mubi. Ibi byose bikorwa niwe arbitre wabyo, niwe bitegeka. Byaba bikorwa abanyarwanda, byaba bikorwa abanyamahanga, byaba bikorwa izi impunzi, nta kindi gizakemura ibi bibazo. Izo za HCR, communauté internationale muvuga, abambere ni twebwe abanyarwanda tugomba guhaguruka tukikemurira, tukikuraho uriya muyobozi umaze abanyarwanda akamaze n'abantu b'inzira karengane bahungiye mu Rwanda. Aya nama hanatabaho. Umuntu wahunze rwose umuha maximum care yushoboye. Noneho dore baranabica, baranabasohora kanabicisha n'inzara. Icyo nasorezaho ni kiro kuri yongo tuyisesengura. Nuko Kagame ikintu cyadashaka kugira ngo kijye hagaragara. Ntashaka ikintu kiza gutuma ifaranga yamaze kubara muri iyi integration y'izi mpunzi imuri mucika. Niyo mpamvu afata agatabara vuba HCR akavuga ati reka ntabare vuba mbakiza aba bantu. Ariko arashaka kugira ngo abacecekeshe ntibavuge, abashyire mu bwoba, ubwo bwoba kugira ngo buze gutuma izo nkambi zose ziceceka, ziyoboke iyo enrôlement, ziyoboke iyo intégration muri izo couche sociale z'abanyarwanda. Naho n'ifaranga rigiye riza riva muri Loni rijya muri gahunda y'ubudehe. Ibibazo bya mikoro Rwanda rufite na bwa bujura buriya mugabo tuzi kuva cyane kabo kwikarekare kabona ho gakora. Nicyo navuze Serge nakoze. Urakoze cyane Major Micombero. Twavuze ku kintu cy'abasirikare n'abapolisi bari muri RDF cyangwa muri Special Forces za Kagame. Ndagira ngo twonye tukigarukeho. Ben Rutabana muri 1994 ubwo genocide yabaga, abenshi mwari ku rugamba iyo wavuga gutereka ngiye gutabara abanyarimo kwicwa baranakwicaga nawe cyangwa ukabigiramo ingorane. Turibaza uko aba basirikare babayeho, aba bapolisi babayeho, abo bari muri Republican Guard babayeho. Ibyo ni ibibazo abanyarwanda babandika bati umuntu ubuzwa kujya kureba be nkuko Micombero bivugaga. Uratekereza iki uhuza utaye mateka? Kandi nanone nabatutsemo kwicwa nkuko twabivugaga kera ati iyo tubimenya. Ndagira ngo numve icyo utekereza kuri aba basirikare, aba bapolisi, aba barimo kubuzwa kujya kureba abaho bicwa kandi bafite n'icyo bavuga muri kiriya gihugu cy'u Rwanda. Ben Rutabana. Terega Serge ntibyanagutangaza yuko ahubwo bamwe muri bo bari gukora uko bashoboye ngo bitandukanye n'abari kwicwa. Niho kiriya gihugu kigeze, aho umuntu agomba kushinjagira shira agaseka. Sinzi niba wari wabibona aho umuntu avuga bakwica umugabo we akavuga ati ndabashimye banyakubahwa kuko mwatugiriye neza, uriya muntu nta kuntu tutari twaramubwiye. Ibyo byagiye biba, ntabwo dufite ingero aho umuntu bica umuvandimwe we neza akavuga ati uwo muntu rwose mutugiriye neza. Njyewe najyanye n'umuntu agiye gusura umuvandimwe wafunze, agiye ngo no gushimira abamufunze, atari uko yanga uwo bavandimwe. Niho kiriya gihugu kigeze. Gusa nishyize mu mwanya wabo bana, nawe uriyumvisha agahinda baba bafite kumva wicaye urinze. Sinzi mu mateka y'u Rwanda, sinzi uzi niba uzi mwene Kabego witwa Nkundiye, ngo Rwabugiri yari yarishe se yadobta, aramwadobta, akurirayo azi ko ari umuprince. Nyuma
wo kwa Rwabugiri, nyuma ngo sinzi waje kuvuga ati nta guhakwa nka nkundi yuhakanywe n'ubugabo bwa se. Abyumvise nubwo byari byarabaye kera, nubwo Rwabugiri yari yamuhatse neza, aratoroka arataha. Wibaze noneho urinze umuntu azi ko yishe se, azi ko yishe nyina, azi ko bene wabo bashize bamazwe n'uwo arinze. Ni ibintu biteye ubwoba. Nawe wakwishyira mu mwanya wo kumva umutima we, mu mutima we uko hameze, ukibaza niba yakora ku kazi ke yumva ari akazi yishimiye, cyangwa niba ari ukuvuga ngo nawe arebe yuko yaramuka. Rero ntabwo ari bo bonyine, ni uko nguko. Iyo ni isura y'u Rwanda rwose, kuko buri muntu wese hariya, sinzi umurimbyi wajyaga avuga ngo yambariye ku nkovu, ni abantu inkovu zo mu mutima, nako ibikomere byo mu mutima ni byinshi mu Banyarwanda, baba abahutu baba abatutsi baba batwa, gusa nuko nta murengezi bafite, babuze umuhoza n'umuhozi, niko navuga. Naho ubundi urebye nta nubwo aribwo bigitangira, aho umuntu bamwicira barangiza bakamubwira guceceka, hakagera n'abaza kukubwira bati twakugira inama yo kwirerera abana ukareka kuhangana na leta. Nta uhangana na leta, aho umuntu bamusenyera bakamubwira kubasingiza no kuvuga yuko basenye inzu ye kuko yari yubatse nabi. Ni ibyo biri Rwanda. U Rwanda ruri muri situation rutigeze rubamo kuva mu mateka yarwo, kuva Gihanga yahanga u Rwanda. Ni icyo ngicyo nakubwira Serge. Urakoze cyane Benja. Kugira ngo nkomeze kuri iki kibazo cya mugenzi wacu cyangwa igisubizo cya mugenzi wacu, amwe mu majwi twumva y'abakongomani batabaza, bamwe bagiye no kureba ati n'ubundi mwatwishe kuva kera, ati ubwicanyi bw'imudende, ubwicanyi bwo mu Gatumba, n'ubu bwo muri Kiziba twari dusanzwe dufite n'iminsi yo kwibukiraho, atari ko FPR niyo yagiye utwica. Ese ubona yuko aba basirikare cyangwa aba bari mu gipolisi isomo bakuramo kugira ngo bagarure ka kantu k'umuntu bwabo, nk'uko Ben yabisobanuraga, ariko bange gukomeza kwicwa kano kageni, bagira ku kantu k'umuntu, bakora iki, bavuga iki? Ese babwira Kagame ati stop, babwira guverinoma y'u Rwanda? Ukeka bakora iki Jean Marie Micombero? Serge, ikibazo kiragoye kuko muri context iyo twakwitabona nk'ibihugu bigendera ku mategeko, ofisiye yemerewe cyangwa umusirikare yemerewe kudashyira mu bikorwa itegeko rigaragara yuko ritubahirije amategeko, ibyo bita ordre manifestement illégal. Ordre yo kujya kwica, noneho ordre yo kujya kwica impunzi idafite n'ibuye gutera, itaresista, biragaragarira buri muntu wese ko ari ordre itubahirije amategeko. Iyo ni ordre manifestement c'est-à-dire igaragarira buri muntu wese idashidikanywaho. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri ntabwo umusirikare yemewe kubishyira mu bikorwa, yakunga kubishyira mu bikorwa, yabwira na komanda we ati no ndabyanze, muri bigendera ku mategeko. Muri dictature rero cyangwa mu gihugu nka kiriya cya Kagame ntabwo amategeko abaho, iyo byanze urapfa. Abasirikare rero harimo scenario nk'ebyiri cyangwa eshatu. Iyi context nuko bari abasirikare muri rusange cyangwa na bari abasirikare bakomoka muri iriya miryango itotezwa cyangwa yicwa igikomeza kwicwa na none aha, hariho abaza nk'abo Ben yavuze, bavuga bati ntako nabigenza nanjye bataza kunyicira, ntuzatangarije ejo bundi harimwe bagize koroneri bakanamujyana generali kubera ko wenda yashoboye gushyira mu bikorwa gahunda zihohotera bene wabo. Iyo ni scenario ya mbere ishoboka. Yemwe ndagira ngo nkwibutse niba barakurikiranye neza, bashaka gufata Makenga bakoresheje Ntaganda, mbere ko Ntaganda reportinga RAE. Makenga bavugaga ngo ashobora kuba atekereza nka Nkunda, ashobora kuba ashaka kuva muri gahunda leta y'u Rwanda ashaka kumukoresha rero byo gukomeza kumukoresha muri ya bintu. Bavugwa ko hari kompanyi imwe ya RDF yari iyobowe n'umuriyetena koroneri
ubundi kompanyi iyoborwa na majoro cyangwa kapitene, hari n'iziyoborwa na liyetena mu Rwanda. Iyoborwa na liyetena koroneri, ubu sindi buvuga izina rye ku mpamvu z'umutekano w'umugogwe, iyo kompanyi yariganjemo abagogwe ijya kureyifosinga ingabo za Ntaganda kugira ngo badezarme cyangwa bice Makenga. Ibyo byabayeho, ariko nkeka ko habayeho ikibazo cya timing. Harimo ngo n'abana bamwe b'abagogwe cyangwa abanyejomba babivuze mbere bituma Makenga ngo abimenya, noneho bitinda no kujya mu bikorwa. Ntaganda nawe biba nk'uko byabaye. Urumva ko uwo mu officier unfortunately ntabwo yagororewe, amakuru mfite, ariko ibyo bintu byabayeho. Urumva ko yagize excès de zèle, yahisemo kwihakana abe, amaraso ye, ubuzima bwe abe, ahitamo kujya gushyira mu bikorwa gahunda zitsemba bene wabo. Muri iyi context rero nabwo ejo ntuzatangare hari abantu bateye nk'abo ngabo babayeho, ariko ntuzanatangare ko bari abantu ndabazi bagira inyangamugo, bakagira n'abantu bari brave. Hari abashaka kuvuga ngo no, abazavuga no ku buryo buri smart uzumva babademobilije babake indangamuntu za gisirikare, babake indangamuntu y'Abanyarwanda, bamusubize mu nkambi kuko bamukuye mu nkambi. Ubu ni nako bimeze. Izira nkambi zirimo abademobilize batagira ukuntu bangana, bagiye bapinga ibintu byinshi cyane bya leta, bagiye banungunika. Icyo bakoze abo batishe, babatse ibyangombwa byose basubiza mu buhunzi muri ziriya nkambi. Ntutangare rero bamwe baguye muri iyo kategori, nzi ko bazabaho. Hariho n'abandi bazavuga bati no, kubera yuko ari no koko batabyemeye, babyanze. Reka mvuge ko hariho n'abantu bagira karateri iri primaire, bazatekererezaho bakabigaragarizaho, nk'abo ngabo bakonje, bafite umutima mubi, bagaragara iyo situation nazo nkubwira iri muri Republican Guard headquarters. Ubu abasirikare baraho yumva ngo bishe mushiki we, hari umwe cyangwa abazakora igikorwa kiganisha nk'aho nko kwanga, ibintu turabyanze ntabwo tubyemera. Bizabagendekera bate? Bazaburirwa irengero, bazicwa. Ibyo biba buri munsi. Muzumva ejo bundi mu minsi mikeya mu migezi runaka, ahantu runaka, mu bifosi komine ahantu runaka, mu ishyamba runaka, havumba imirambo itagira ukuntu ingana. Imwe izaba ari izo mpunzi babamenere bayoboye iyo myigaragambyo, indi izaba ari abo basirikare n'abandi bameze nk'abo ngabo, cyangwa abasivile. Wenda nabo ntitunabavuga, hari abasivile batabishyigikiye, bazabikritika, bazabinungunikira, bazajya muri izo kategori. So icyo kintu rero kirahari. Kubyanga byo ntibishoboka, ariko uzagerageza kubyanga mu bundi buryo wenda buteruye butyo, azaforinga muri izo kategori nakubwiraga. Ntabwo rero nabura no kurangiza kuvuga kuri iyi ngingo. Hari ikintu wakomojeho cyo kwibuka. Hari ikibazo cyo kwibuka muri izi mpunzi z'abanyamurenge, abanyejomba n'abanyekongo bari muri ziriya nkambi ziri mu Rwanda. Harababuza babo za Mudende, harababuza babo za ntuza za hariya mu Gatumba nk'uko babivugaga, n'ahandi. Leta y'u Rwanda ikikora, aba bantu bibuka bucece, abantu bibuka ukwabo. Nta gahunda yari ituma abiciwe muri context ya Mudende bicara ngo baganire, badiscute, bakore za misa, bakore ikiriyo, bibuke aho byagenze bite. Nta bihari. Kubera iki? Kuko nucukunka mu rukareba usura kuzasanga Mudende abantu barapfuye, harimo akajanja ka runaka. Uzasanga ibintu byagiye biba, hajyamo impression de l'information. Naho zinanumva iriya audio yavugaga ko mu bwicanyi bwabaye ahantu twavuze za Gatumba na hehe, byitwa ngo bishwe ngo na FDL n'intera hamwe. Ntabwo nzi ukuri kwa bisindi butindeho, ariko ndavuga iriya audio ibyo yavugaga yuko harimo ijanja ry'i Kigali. So abantu uko buza kwibuka mu buryo bo bifuza, abanyejomba ukuntu bapfuye, abagabo ukuntu bapfuye, abanyamurenge ukuntu bapfuye, hihisha inyuma iki? Kutagaragaza ukuri kukuntu biciwe. Iki nacyo ni ikibazo i Kigali badashaka kugira ngo kijye mu bikorwa. Leta Kagame yagushaka kugira ngo ibintu bikorwe mu mucyo, kugira ngo ukuri kutazagaragara. Niba ari n'intera hamwe zisha abantu hanaha, niba ari abasirikare babacengezi, igihe cy'abacengezi baje bakica za Mudende,
niba ari abasirikare ba Kagame bambaye bakaza kubikora, ibyo bintu byose ukuri kwabyo ntabwo Kagame ashaka ko kubaho, kuko ni kubaho kuzagira icyo kubyutsa. Ikindi rero kwibuka birabyutsa cohesion Kagame atifuza muri ziriya mpunzi, urumva. So nicyo nabamvuze, hari amabera menshi cyane n'agahoma munwa Serge, ibintu byabaye kuva muri iminsi ishize kugeza none habikiba birababaje n'agahoma munwa, ariko ntibitangaje muri leta ya Kagame kuko azakora n'ibindi birutabiriye ejo cyangwa ejo bundi. Urakoze cyane Jean Marie Micombero, urakoze cyane Benja Rutabana, mwaduhaye umwanya kuri munsi wa gatandatu tugana ku musozo. Bwana Benja Rutabana, ubutumwa abanyarwanda basigarana, ubutumwa abakongomani bavuga ikinyarwanda basigarana, abantu mu karere, ubu sinavuze abagande, sinavuze abatanzania cyangwa abarundi, twibanze ku bavuga ikinyarwanda cyane cyane abari hariya muri Kongo, ubutumwa basigarana, ingamba bafata nyuma y'ubu bwicanyi bwa Paul Kagame n'agatsiko. Ijambo ni iryanyu Benja Rutabana. cyo jyewe navuga, ntabwo tuzahora turira, tugomba guhaguruka, kuko kurira ntacyo byigeze bikemura. Tumaze imyaka 20 isaga mu marira, icyo byongereye ni uko umubare w'abicwa wiyongera buri gihe. Ntacyo twegeze dukemuza amarira. Abantu bakwiriye guhaguruka tugakemura ibibazo byacu duhereye mu mizi. Nicyo ngicyo navuga, ubwo sinirirwa njya muri detaye, abumva barumva. Igihe cyo kurira kigomba kurangira, abapfa bagapfa dukemura ibibazo. Urakoze Serge. Urakoze cyane Benja Rutabana. Meja Jean Marie Micombero, tugana ku musozo, ubutumwa abateze amatwi ikiganiro basigarana, kandi ngushimira kuba witabiriye iki kiganiro cyaraditahuka. Urakoze Serge. Mu gusoza rero ndapartaja 100% conclusion Ben akoze mugenzi wanjye twagiranye ikiganiro cyiza, ndayishyigikiye cyane. Ikindi nongeraho ni utuntu nka tubiri. Ibi byose biba muri kariya karere, ashere kwicecekera, amahanga guceceka, ibihangange ku isi guceceka, iyo bita community international guceceka, biratwereka nk'abanyarwanda yuko ikibazo ko tuzakikemurira. Wa wundi ujya wicara akemversa role ngo ariko ngo amahanga ari hehe. Hari n'abantu telefonagaje bambwira bati amahanga se mwabibwira iki? Amahanga asakura iki? Wowe hugura kuri iki? So nta muntu uzadukemurira ikibazo turutse hanze. Uwari ugifite akanunu ko hari icyo amahanga azakora, ubu ngubu yabonye yuko nta gisigaye. Abanyarwanda bazikemurira ibibazo, bareke bishyira hamwe baguke bahagarare. Icyo ni kimwe. Ikindi rero, abantu bari bashyifite akantu k'akanunu, ubwo ndabwira abatutsi ngo murabona ngo rwose ngo Kagame niwe musa wacu n'ibiki byagaragaye kuva kera. Kagame yadeclanshije jenoside y'abatutsi, yica Habyarimana. Wenda byari bubejo cyangwa ejo bundi, cyangwa ntabwo byari nk'ukuntu byabaye. Icyo kintu kirekana ko nta rukundo nambara afitiye abanyarwanda b'abatutsi. Icyo ni kimwe. Udututsi duke twari turi muri Kongo, utwo atamariye muri ziriya ntambara yashoyeyo, ubu ngubu araturasira mu nkambi ho dushize hamwe kugira ngo adutsembe. Abamenero babo bashaka kubamara n'utekereza autrement. Kagame nta rukundo namba afitiye abatutsi bibeshyaga. Igihe kirageze kugira ngo bashyire ubwenge ku gihe. Kagame yasacrifiye abanyarwanda bose, aho tubatwa n'abatutsi muri ziriya ntambara z'akarere. Yasacrifiye abagogwe, abanyejomba, abagogwe, abanyejomba n'abanyamurenge. Kagame nta rukundo namba afitiye abanyarwanda, nta n'urukundo afitiye namba abo bantu. Inyungu ze nizarora gusa, icyo abituye mwarakibonye ejo. Ubwo ndagenda nge hehe kuri conscience y'abari abasirikare. Bari abasirikare bica abavandimwe babo. Kagame ntacyo yabahishe. N'abasirikare bari Republican Guard irinze igisimba kizayirya. Niba bari ababyeyi babo bakaba babisha, bakica abavandimwe babo, ejo niba bashaka kugira ngo rero ngo ntibirabageraho n'iki, biraza kubageraho. Igihe bakwiciye umuvandimwe, bakakwicira umubyeyi, bakakwicira inshuti, we bagukoresha ukarinda uwo muntu uhagarariye politiki imara abo bantu, ubwo birashigiye cyageze kugira ngo abo basirikare bashyire ubwe
bwenge ku gihe. Abasirikare ngabo z'u Rwanda rero nonsoreza, ibikorwa mwakoze kibeho, ibikorwa mwakoze ejo bundi nagahoma munwa, ni crime contre l'humanité, ibindi bizitwa crime de guerre. Ariko ibyo mwakoze ejo bundi mwiyataka ku bantu batari yarume, abajenerali, abakomiseri bakuru ba polisi, ingabo zitagira ukuntu zingana, mukoresha amasasu, murasa abantu badafite imbunda, bababwira bati nta nibuye dushaka kugira ngo tubahutaze na gatoya, mukabaca amaguru, mukabaca imitwe, mukabica, mukabakidinapa, bamwe bakababuriye irengero. Ibi byaha kera gake muzabibazwa. Igihe cyageze rero kugira ngo mwitandukanye n'ibi byaha, kuko Kagame azaba yuriye indege n'abatiyahuye kubera ibyaha yakoze ko nta gihugu kizamwakira, azurira indege ajya ahantu wenda yateguye tutaramenya. So nicyo navuga Serge, urugamba n'urw'abanyarwanda, urugamba n'urw'akarere, ikibazo cy'akarere n'akarere kazakirangiza, ikibazo cy'abanyarwanda n'abanyarwanda bazakirangiza.